bashize muri fazare ndibaza ko bizagenda neza kubera imana ya inego na yarahindutse bitewe n'abakinyi bazanye so umupira sometime muri go mwagira ngo ubone ibintu byiza buriya ibintu biguhenze ko byenda kose ntago byabura kuba byiza yaba ari nko gusubiza abatoza b'ikipe cyo guhamagaye nibyo ntago ngiye ntago mbirebaho cyane ko twese ntago twakinye ikipe y'igihugu ngiye nkuri byanjye ko umupira ngumaze iminsi ntago ngiye ngendera kuri ikipe y'igihugu bibaye byiza mba ndimo iyo naragiyemo ni choice y'umutoza ko ababona abafite bamerita kubwanye ntago mbitindaho cyane na n'ikibazo kiba kirimo intego yanjye n'ubusanzwe waba ari ugusohoka hano kuko n'ubundi uko byagenda kose yutari mu rugo respect barayigwa usanga wenda nk'abantu baba bari hanze na bintu byishaho kurusha